hari amakosa akunda kugaragara ku bagabo bikabangamira umugore n'abana, bikagorana kugira ngo umugore abone amahera agukunda. Ikosa rya mbere ry'abagabo, amakosa y'abadamu 10. Ikosa rya mbere ry'abadamu, niba ushaka kunezerwa muri iyi si, ukaba ushaka umunezero muri iyi si, genza gute? Bishimisha uwo mwashakanye. Niba ushaka ibiguturubura ngo uzaturubura uwo mwashakanye, bizakugarukira ku kanya. Abadamu benshi barwaye indwara yitwa abandi. Indwara yitwa iki? Abandi. Guhoza ubutoto ku mugabo ngo ntakora n'abandi, ni ukurarikira abandi bagore n'abakobwa. Muri iki gihe birasa n'ibyeze, aho usanga abagabo bamwe barashatse, ugatangira kumva yuko abandi bagore baruta uwawe. Nabibwiwe na Kivumbi itagira ibishyimbo, ati iyo twiherereye turi mu cyumba njya mwiginga kugira ngo umuheke mwakanyenga, ati kandi nta kintu cyananuganya n'umugore wawe. Bizera bana n'Imana muteraniye hano, naje gutaha ubukwe bwa Ildefonse ndetse na Dera, ndabashuje mu izina rya Yesu. Imana ibahire kandi Imana ibahigishe. Nagira ngo mufashe dushimire Imana, yenda yuko ubukwe nk'ubu bubasha kubaho, ikabona ko atari byiza ko umuntu abaho wenyine, ikaba yatuzanye hano kugira ngo dutekereze ku bukwe. Dukwiye kubyishimira, izina ry'Imana rihimbazwe. Buriya ubukwe, iyo dusoma mu gitabo cy'indongozi y'umukuru w'itorero ku ipaje y'124, tuhasoma amagambo avuga ngo kwifatanya mu muryango cyangwa se ubukwe ni gahunda yewe. Umunezero wo gukunda, umunezero wo gukundwa ni gahunda iva ku Mana. Iyo ubukwe bwateguwe mu buryo buhesheje Imana icyubahiro, abantu batarariye ubukwe bw'isi, abantu baragiye basenga, urugo rwabo bakarutura Imana, icyo gihe gahunda y'ubukwe itanga ibyishimo kurenza ibindi byose biri hano kuri iyi si. Iki gitabo nababwiraga, aya magambo nahoze babwira yanditswe na Nancy, murabyihanganira nubwo akanya ari gato. Yaravuze ngo niba ushaka kunezerwa kuri iyi si, niba ushaka ibihe byiza kuri iyi si, niba ushaka ijoro ryiza, jya ushimisha uwo mwashakanye. Sombi muri defo n'abagore. Niba ushaka kunezerwa muri iyi si, ukaba ushaka umunezero muri iyi si, genza gute? Jya ushimisha uwo mwashakanye. Arakomeza akavuga ngo ariko niba ushaka ibikubabaza, ni igitabo cy'igifaransa, inshinga yitwa C'est troublé. Niba ushaka ibiguturubura, ibiguturubura murabyumva. Niba ushaka ibiguturubura ngo uzaturubura uwo mwashakanye, bizakugarukira ku kanya. Rero inshingano z'abagabo kugira ngo bigendeke neza, buriya ntabwo urugo rwiza byizana. Abaefeso igice cyaho cya 5 umurongo wa 22 tuhabona amagambo y'ingirakamaro avuga ngo uko abagabo n'abagore bakwiriye kumererana, uko abagabo n'abagore bakwiriye kumererana. 22 bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero, ari ryo mubiri we, ari nawe mukiza wayo. 24 ariko nk'uko itorero bigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Abadamu murabyumva? Kuganduka murabyumva? Kugenza gute? Adera rero byumva.
kugereza gute kuganduka bidefonse yakubwira ikintu ukagerageza kumva icyo akubwira ukaganduka ntiwirengagize mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo ageze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye aryishyire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo ribe ryera ngo ribe ryera ridafite inenge. 28 uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo kandi ukunda umugore we aba yikunda. Abagabo murabyumva ukunda umugore we aba yikunda uwanga umugore we aba yiyanga. Nyamunda kukivuga nkabisubiramo igihe twari mu kibuga cy'urusengero nza kugira amahirwe yo kumva umugabo wabimenye ko we n'umugore wari umwe yari amaze kugera mu myaka 4 yabwiye abandi bagabo bari ku kibuga ntabwo bari bazi ko mwumva. Umugabo abwira abandi bagabo batereka babwire ati burya umugore arakomeye. Urabyumva idefo abavandimwe bajyaga bangemurira ariko maze kugera mu myaka 4 bakajya birenza amezi 6 batagezeho bakirenza umwaka batagezeho. Ati umuntu wanambyeho n'umugore wanjye ati hari igihe cy'akanda kigeze kuza akangemurira kivumbi itari ibishyimbo se kivumbi iraryoha. Ati iyo nibutse iyo kivumvu ati mbona yuko yabuze uko bigiye bakundeka ati bose byari bikomeye ati uyu munsi nta wantandukanya n'ikintu n'umugore wanjye ati narabimenye nabibwiwe na kivumbi itagira ibishyimbo ati iyo twiherereye turi mu cyumba njya mwinginga kugira ngo umuheke mwakanyenga ati kandi nta kintu cyantandukanya n'umugore wanjye ati rwose kivumbi itagira ibishyimbo yarabibwiye. Kandi Yesu hari abantu batabyumva bahana kuba n'igihe mwiriwe ati ntabwo narize ko umugore ari ingirakamaro ati iyo byakaze niwe musigara n'umugabo n'iki ni ingirakamaro niwe musigarana mu bihe byiza mu bihe bibi. Uyu munsi nagira ngo bagire inama baha saba abagabo n'abagore mbere kuri bana. Abadamu baravuze ngo imbere ku bagabo reka bahere. Hari amakosa akunda kugaragara ku bagabo bikabangamira umugore n'abana bikagorana kugira ngo umugore abone amahera agukunda. Ikosa rya mbere ry'abagabo ariko si bose ni uguhoza urutoto igitugu n'igitsure ku mugore wawe. Guhoza urutoto igitugu n'iki n'igitsure ku mugore wawe agahora ahangayitse. Iyo ni ikosa rikunda kugirwa n'abagabo bakaboza urutoto nta nubwo abona ukuntu agaragara ko ari ikosa. Iya kabiri ni umuco wo kunenga. Abagabo benshi bagira umuco wo kugeza kunenga kureba ibitagenda neza. Ibyiza ugasanga umugabo aracecetse bakamugaburira agaceceka ariko yabona agakosa ndakuza umwanda wawe akavuga ari uko abonye bitagenda neza. Abagabo benshi bakunda kubigira. Ikosa rya gatatu ry'abagabo ibi bintu mubyiteho. Ikosa rya gatatu bituma ibangamira umugore n'abana ni ukwiharira umutungo. Kugeza gute? Kwiharira umutungo no gufata umugore n'umwana nk'umuntu ukorerwamo n'amaturo bageze ku rusengero kubera ko nta kintu agira imitungo yose ikabimugabira. Kosa rya kane ni ukuvunisha umugore imirimo. Kuvunisha iki? Umugore imirimo, kumuharira inshingano z'urugo, kumuharira uburere bw'abana, kumuharira amatungo
ibintu byinshi bivunanye, imirimo yose ukayiharira umugore, biri mu bintu bituma urukundo rukunda. Irya gatanu, icyo ni cya gitabo kandi byarashatswe ubushakashatsi. Ikosa rya gatanu ry'abagabo ni ukutita ku mugore wawe, kutamuba hafi, kutamuhumuriza mu gihe acitse intege, kutamwambika neza. Ugasanga uriyambarira umugore umwibagiwe, ntabwo bigendeka neza. Ikosa rya gatandatu ry'abagabo bituma urukundo rukonja ni uguhora ushaka gukorera ibyiza n'umugore wawe. Wowe ushaka gukorera ibyiza n'umugore wawe, nyamara we nta kintu ukora kigaragara. Hari abagabo benshi bashaka ko umugore akora ibintu byose, wowe ukidamararira. Ikosa rya karindwi ry'abagabo ni ukurarikira abandi bagore n'abakobwa. Muri iki gihe birasa nk'ibyeze, aho usanga abagabo bamwe barashatse, ugatangira kumva yuko abandi bagore baruta uwawe. Kurarikira abagore n'abakobwa, guhorana amaso y'ubuhehesi n'ubusambanyi, biri mu bintu bibangamira umugore. Ikosa rya munani ni ukudasekera umugore wawe n'abana ngo ubishimire, kutabaganiriza, kudakina nabo, ahubwo ukajya ubikorera abandi. Ugasanga umugabo ahandi ni intama, araganiriza abandi, yagera iwe akigira intare. Icyo ni ikintu gikomeye cyane kandi kibi. Ikosa rya 9 ry'abagabo ni ugukangamira umugore wawe, aho kugira ngo umubwize neza, ukamubwira umukarika iteka igihe akosheje, nyamara wowe umurusha amakosa. We ntabikore gutyo, wowe ugahora ubikora gutyo. Ikosa rya 10 ari naryo rurangiza ripfundikira andi makosa ni ugutemera amakosa. Mwiriwe? Gutemera iki? Abagabo benshi ntibemera iki? Ubugabo butisubiraho, ntawe udakosa. Ubyumve buburi, cyangwa udakosa idefo. Ubwo si ko mwicaranye ari umuntu se buriya arakosa? Yabanje kureba acyakora arakosa, ariko ubundi ntabwo byemera. Buriya azi ko ari Bikira Mariya bagiye kubana, ntabwo ariko biteye. Ubwira Defonse yakosa ati yego, ariko ndakubwije ukuri ntabwo ubivuze, ariko biri. Hari igihe umuntu abibona uko igihe kigiye higaragara ko umuyaga wagejeje gute biyahushye. Buri umuyaga n'uguha nubwo uzamenya mugenzi wawe. Reka mbabure bana bana, turabakunda, ariko ubundi ibyo muzabona mutari mwabona uyu munsi iri defo, nubibona uzabyihanganira. Amakosa y'abadamu 10. Ikosa rya mbere ry'abadamu ni uguta inshingano nk'umutima w'urugo. Muri iki gihe cy'amajyambere, abadamu benshi barimo barata iki? Bataye inshingano nk'umutima w'urugo, babiharira abana n'abayaya. Usanga rimwe na rimwe abadamu ba none badashaka kugera mu gikoni, usanga kugira ngo umutima w'urugo amenye urugo imbere, ugasanga aragenda amajyejuru. Iyo ni ikosa rya mbere ry'abadamu bo mu iterambere. Ikosa rya kabiri ry'abadamu, abadamu benshi barwaye indwara yitwa abandi. Indwara yitwa iki? Abandi. Guhoza ubutoto ku mugabo ngo ntakora n'abandi, ngo abandi se ntibaba mu nzu zabo, abandi se ntibubatse aha n'aha, abandi. Iyo ni ikosa rikomeye cyane ry'abadamu, iyo ugereranya umuntu wawe ukamuhindura nk'abandi. Ikosa rya 3 ry'abadamu ni guhinduka nk'ijuru. Guhinduka nk'iki? Guhinduka nk'ijuru, kurakara vuba, kwikubita, kwitsibura, kwivumbura, ukaka ikintu cyose n'amarira. Damu benshi ubona yasekaga mu kanya gato ukabona yijimye, bakitsibura,
bakikubita. Ikosa rya kane rituma ingo zigira ibibazo ni ukugira umwanda mu rugo, umwanda w'ibiribwa, umwanda ku mubiri, umwanda ku buriri, umwanda ku myenda y'imbere, umwanda akuzengurutse. Kabona umuntu wahoze ukaraba yamara kubyara yinjiye mu modoka ngo mubise uyu mudamu ye mureke atambuka kubera ikijujuka. Abantu b'ibikara twarabowe ngo umuntu abanuka igikarara, umuntu ukagira ngo hari icyapfa n'amazi yarangiza amanuka iki. Abadamu ndabona bandakariye, mwihangane ntabwo binezeza iyo umwanda uri mu rugo. Ikosa rya gatanu ry'abadamu muri rusange ni ukurangwa n'amagambo. Kurangwa n'iki? Kurangwa n'amagambo, gukunda amazimwe, kuvuga nabi abandi, amatiku, guhora mu dukuru tuvuga nabi abandi. Utwo dukuru turasenya. Iyo ni ikosa ry'iki? Y'abadamu, muzagirinde ade. Ikosa rya gatandatu ry'abadamu ni ukutishimira umuryango washatsemo. Kutishimira umuryango washatsemo, aho kugahora ukurura ubyara iwanyu. Abadamu bajya barigira ntibishimiye imiryango bashatsemo. Icyo gihe rero rwose bigendeka nabi. Ikosa rya karindwi ni ukujya mu gakungu k'abagore babi, kudashungura ibyo yumvanye abandi. Abadamu benshi ntabwo bajya bashungura ibyo bumvana abandi, bakajya muri ako gakungu. Ni ikibazo. Kandi ni ukurarikira ibikomeye. Kugenza gute? Kurarikira ibikomeye, imyenda igezweho, kurushya umugabo no kumutesha umutwe. Icyo ni ikibazo. Ikosa rya 9 ndarivuga nubwo bamwe batarikunda, irimo rirasenya ingo nyinshi, ndarivuga nka pasiteri. Ni ikibazo cy'imiryamanire yo muri iki gihe. Se turi kumwe? Ubu mu ngo nyinshi, ndabivuga nka pasiteri, tujya kunga abantu bakanahezamo, bakanatandukana bivuye kuki? Ku miryamanire tumvikanwaho. Ni ikibazo rwose. Abantu batabasha kubiganira, kandi namwe murabizi inama itagiriwe mu kirambi icikiraho. Inama itagiriwe mu kirambi icikiraho. Ni ikibazo kiremereye. Ikosa ripfundikira amakosa y'abadamu ryarurangiza ni ukwicisha umugabo inzara, gutinda guteka no kugabura imitagihe. Abadamu benshi munyihanganire, ndabona bandakariye, ariko burya ni ikosa kugabura imitagihe. Soza rero ndasozereza ku isomo ngira ngo turebere hamwe iboneka mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 3. Urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 3. Y'abagabo ni iki? N'abagore. Namwe bagore nuko mugandukira abagabo banyu, kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana bareswe n'ingeso nziza z'abagore babo, nubwo baba ari nta jambo bavuze, babonye ingeso zanyu zitunganye zifatanije no kubaha. Murongo wa 3. Umurimbo wanyu we uw'inyuma wo kuboha umusatsi cyangwa kwambara izahabu cyangwa ukanisha imyenda irenze, ahubwo ube uw'imbere uhishwe mu mutima, umurimbo utangirika w'umwuka, ufite ubugwaneza n'amahoro, niwo igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Abagore bera ba kera biringiraga Imana, niko birimbishaga, bagandukira abagabo babo nk'uko Sara yumviraga Aburahamu akamwita umutware we. Namwe muri abana ahubwo niba mukora neza, nimugire ubwoba bahamwe. Murongo wa 7.
namwe bagabo nuko mubane n'abagore banyu mwerekane ubwenge mu byo mubagirira kuko bameze nk'inzabya zitabanije namwe gukomera kandi mububahe nk'abaganwa namwe ubuntu bw'ubugingo kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira iki ye kugira inkomyi. Muri iki gihe ingo za none ziri mu kaga, urukundo rwabaye rukeya, umuntu asigaye ashyingirwa akabana n'umuntu ariko atari inshuti ye. Ni ikibazo. Ugasanga umuntu n'umugore wawe nyamara ntabwo ari inshuti yawe, ukumva yuko agomba kugukorera byose. Ugasanga washatse umugabo nyamara umugabo ntabwo ari iki, si inshuti yawe. Muri iki gihe ugasanga rimwe na rimwe nta n'ubwo urugo rwabo ntibatuye Imana. Nshuti bavandimwe, dukwiye gusaba Imana ikubaka imiryango, abantu bagasenga. Iyo abantu basenga bigendeka neza. Yesu yaravuze ngo nta cyiza muzakora mutafite, ndi umuzabibu namwe muri amashami, ugupfa muri jye nanjye kaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari nta kintu mubasha gukora mutagira ibyo dute mutafite.